Ikipe ishobora kumanuka ariko atari uko ifite abakinnyi babi. Poli yamubuzaga byinshi, ntabwo najya muri detail, ariko bavuga ko n'akatabi Aho wenda aho ngaho ntabwo bakorana. Bapfuye. Itabi, ugiye ku itabi se abakinnyi, ubwo amakipe ubwo twayasenye. Ariko we ngo kari kenshi Ibyo cyane. Asereje ubu ngubu ni abantu uzi hariya banamurenze Akantu n'ibiti kigeze byose kuza ngo bawukina. abakinnyi bazaba bapima itabi, ubapimye shampiyona wayisubika. Nikotine ngo yavuzaga ubuhuha. Oya, icyo itabi ugiye kukijyaho, shampiyona wayisubika. Icyo bita ubuvunderi. Siniya, Ubuvunderi Regis. murabuzi. Regis, Uramutse ugiye uramutse ugiye gupima ku by'itabi mu makipe wahera yose yo mu amakipe Rwanda. yose uko ari 16, nta kipe idafitemo Shampiyona abanywa ihagarara. itabi. Oya, ariko uwo bigaragara direct cyane, none se ubu Warageje urugero. Wari wakabije. None se ntawe bigaragara aho atabikora, ntawe bigaragara aho atanabikora, atanakakurura? Oya, urumva mutoza nk'uyu akenshi muba mwarahuye mutaziranye, umuhaye umusaruro ntiyakwanga. Sinabwiye muvandimwe icyo yazize? Muvandimwe yari ari ku munzani n'ubundi, umutoza atamwemera neza, ariko ataramubonera solution. Muvandimwe atangira kwanga n'inama noneho zoroheje zo kuvuga ngo niba ari iz'imirire, umutoza akamubwira: "Turumva ntawe urya amavuta tugiye mu kibuga, ntawe urya urusenda." Muvandimwe ati: "Nibyo." Azana agasenda kanyirangarama agakandiramo kose akuzuza mu biryo. Imbere ya koca aravuga ati: "Ndaruriye noneho." Oya, ku muto Aragakanda kose. Ku mutoza w'umuprofesiyoneri, urusenda Arabwirya, arabimara. muhita mushwana. Yahise amubwira, avuga ati: "Rero uyu nguyu ubwo muzareba ikindi mumukoresha, agiye ntabwo nkimufata nk'umuntu." Urusenda rutuma umukinnyi asemeka iyo ari kwirukanka. Karanakorora cyane mu gatuza. Cyane. Aramukorwa. Ubwo rero ikintu Urusenda gihari se ubwo urumva umukude, hari umuntu unyandikiye ubutumwa hagiye bidaramatiza ngo bashaka uyu kugira mutaramu baryoshye nuze ibiganiro. uyu Rotifi ngo nagashaka abakinnyi b'Abarundi benshi mu ikipe ye, ngo kuko ngo akenshi ngo shampiyona ngo y'Abarundi bari match. Gaje umwaka umwe. Bamujyane muri Gaje uko Muhanga. yaje mu myitozo, ni inshingano ze, yaje mu kazi. Ndabyumva. Kuko rero yamutije atandatu, arasoje, agomba kugaruka mu kazi nyine. Si urwego rwa Rayon. Ariko n'umukinnyi wa Rayon Ubwo Sport. babaye abakinnyi Papa bane. yarakoze Kevin De Bruyne, Chelsea yaramwirukanye, ariko ama myaka nka 10 kwanza ufashe ikipe y'ibihe byose ya Premier League, Kevin De Bruyne amusangamo. Cyane. Ntiyaburamo. N'ubu yagiye muri Napoli, araryoshye cyane. Napoli irica umuntu, Napoli. Ahubwo rero nijya kugura Clement, nani, nijya kugura Kennedy Musonda Yanga yahanaguye. Musonda akina Oya. kangahe? Nawe bayobye. Akina Urumva abantu bamaze Akina icyenda. kurembegera Urambwira ngo amafaranga Nese menshi. banga bamukurikira Uwo mukinnyi ikibazo arahenze. Uwo mukinnyi Kandi wari uri farenganya ahari. Ariyo se yamuhafodinga ahubwo. Nyine ndakubaza, uwo mukinnyi Kennedy wari uri Musonda. muri Yanga, wahembwaga ubwatsi, wari uri mu maboko meza, Yasoje araza muri contract, ababwira ati: "Igiye kujya twongere ni 110." Ubwo niwe urimo Umuntu kumurangira. wananiranywe na Yanga. Umurangiriza Amamelodi Urashaka ngo na Rayon za Sport yo kuguru piramide, kumwe ariko wimurangira ku bijyanye n'amafaranga. ishimaho. Oya, igihe cyo nemera. Rotfira yavuze uwo mubona Nicolas Mwere Hari yabati: "Igiye umukinnyi wanjye ari mu nzira, ari kuza." Ninde yabwiye ngo musinyishe umusore? Timwipanze akazi. Kuko nta muntu uri i Burundi wandusha kumenya niba musore Prince azi umupira. Wahamagaye Kira inshuti kuri yawe se papa Papa Utamu. Utamu. Regi, Tamu Regi, rero nsigaye Regi, mbona post Regi, hejuru Regi, muri politiko kubaza cyane. umuntu Nanjye ndabona amenya atakiba muri kubaza umuntu siporo. njye nabajije Siporo abantu i ashobora kuba Burundi atakiyibamo. Ntakibamo kuri nsigaye mbona Asigaye link apostinga anyoherereza. ibiteye ubwoba. Biteye ubwoba ku buryo naba namuhaye na gasopo, mubwira ko ibyo bintu ntashaka ko azongera kubinyoherereza. Papa Utamu, nanjye ajya ampamagara. Nawe namwandikiye. Nanjye ajya ampamagara. Yaca nimero za Wakwigumiye tipe. muri siporo, ibyo Oya, njye ntukabireka. twarashwanye. Narabimubwiye. Donatire nabwana ibyo bintu wapi. Nanjye ariko nabimwandikiye. Muri groupe Yarambwiye ngo arimo twababagamo. kugenda ava ngo mu bintu bya Ndamubwira nti siporo. rwose ibyo bintu jyewe Umwana rwose apfuye ate koko? Nabwanire garagara. Ko nabo yari umusportif Ariko mwiza wamuhamagara w'umu agent we. Oya, mbabarira, mbabarira. Wamuvugisha. Yabinagamo. Yatangira kubinagamo. Rero mureke. Reka, Ntabwo twebwe ntabwo rwose ni ntabwo siporo. Ahubwo dushaka. tuzahamagara ntuze uyu ntuze muvugizi wa niba ari Urunani, niba ari Dinamo, niba ari ntuze papa MC Bucucu, niba ari Ubundi abasportifu tujye twibera Kuko abasportifu. mukude kintu rero muri nubwo kuvuga- Rotifi nawe hari abakinnyi arimo arazana, bari kuvuga ko nawe hari abakinnyi ashobora Afahane kuba rero. hari abo nyine akeneyeho nawe Yarababwiye ati: gusaguraho "Njyewe ukuntu." hari abakinnyi mwazanye ntabatumye. Ati: "Njyewe nifitiye Nicolas Mwere wanjye, uwo nguwo musore mwamuzanye Ni ndamubatumye. Tumukinnyi ndamuzi, nta kintu kirimo." Ubu dore ushaka Ariko Regi, nanjye mureke mbabaze wa Buru akantu. FC. Mureke mbabaze akantu. Ariko bikavuga Ubundi- ko abakinnyi benshi bari Gusa kuza icyo mbona bashorewe cyo, na Fahami. Abakinnyi b'i Bugande, utarakavuga ako kantu, abakinnyi baturutse i Bugande ntibapfa gutenguha kenshi burya. Yari umukinnyi. Abari ku rwego. Keretse iyo yakuze, iyo baje bakuze kenshi ntabwo bikunda gukunda. Ariko noneho abakinnyi b'Abarundi iyo bageze mu Rwanda baracambu. Yego. Hari igihe byanga muri Reyo, yajya muri Gasogi akaba hatari, byakanywa muri Gasogi, yajya nko muri Kiyovu ukabona ni umuriro. Ni gake cyane uzabona umukinnyi w'Umurundi, kuko akenshi usanga baza mu Rwanda nibo bakinnyi baba bari remarkable ni Burundi, bavuga ati kabisa uyu nguyu, kuko ntabwo bababeshya. Ariko umusore rero uyu mureba kuri screen, Afame yaravuze ati muramenye uyu ni waryamyeho, ahubwo yimwica mu mutwe, yamaze gusinya deja. Gusinya rero ariko bench iramutegereje, gusinya kimwe na bench imutegereje. Hari ikintu tutibaza, umutoza atakwemera Afame ashaka kuza. Nicolas Mwene ntazi, Fabrice akajya gatatu yariyo titireri wa mupeti, ibyo ntabwo byagutunga atamwemera yazana uyu mwana da. Ese muvandimwe cyangwa ntabwo mwibonye? Muvandimwe na wita Mukongo cya yamuretse atyo Robert yabati mwigendere. None se raguye bakayimba soteri bangira Imana Alexis yabareko kubw'Imana Cedric J Police yaramuze. Uziko J Police kiragiye yabonaga azaza no muri national mu bakinnyi yarameze neza kiragiye yabonaga J Police azaza muri national. Abantu barikanze cyane. Ahubwo batoye ikipe ya sezo babona J Police atazima bari bose babyibazamo. Amanuye Muhazi yisanze mu buzima bubi. Amanuye Muhazi. Kumanuka si ikibazo. Oya yisanze mu buzima bubi. Ikipe ishobora kumanuka ariko atari uko ifite abakinnyi babi. J Police yamubuzaga byinshi, ntabwo najya muri detail ariko bavuga ko n'akatabi. Wenda aho ngaho ntabwo bakorana. Itabi ugiye ku itabi z'abakinnyi ubwo iyo makipe rwo twayaseye. Ariko we ngo kari kenshi cyane. Asereje ubu ngubu ni abantu zihariya banamurenze n'ibikigeze kuzana abakinnyi bazaba itabi ubapimye shampiyona wayisubika. Nikotine ngo yavuzaga ubuhuha. Icyo bita ubuvunderi. Uramutse ugiye kurya itabi mu makipe yose yo mu Rwanda, amakipe yose 16 nta kipe idafite amabanga atanu. Ariko uwo bigaragara direct cyane none se ubu warageje urugero wari wakabije. None se nawe bigaragara hatabikora, ntawe bigaragara atanakakura. Oya urumva mutoza nk'uyu akenshi muba mwarahuye mutaziranye, umuhaye umusaruro ntiyakwanga. Sinababwiye muvandimwe icyo yazize, muvandimwe yari ari ku munzani n'ubundi umutoza atamwemera neza, ariko ataramubonera solution. Muvandimwe atangira kwanga n'inama noneho zoroheje zo kuvuga ngo niba ari iz'imirire, umutoza akamubwira turumva nta urya amavuta tugiye mu kibuga nta urya urusenda. Muvandimwe ati nibyo, azana agasenda kanyirangarama agakandiramo kose akuzuza mu biryo imbere ya koca, aravuga ati ndaruriye noneho. Oya kumuto aragakanda kose ku mutoza mu professionnel urusenda mutamushwana. Ise amubwiye avuga ati rero uyu nguyu ubwo muzareba ha ikindi mumukoresha agiye ntabwo nkimufata nk'umuntu. Urusenda rutuma umukinnyi asemeka iyo ari kwirukanka. Karanakorora cyane mu gatuza aramukorwa. Ubwo rero ikintu gihari mukude hari umuntu unyandikiye ubutumwa ngo uyu mutaramunuze uyu Rotifi ngo nagashaka abakinnyi b'Abarundi benshi mu ikipe ye, ngo kuko ngo akenshi ngo shampiyona ngo y'Abarundi bari bakunda kuba bafixinga ama match ntabwo ari umuntu akagira performance arafixingwa nawe cyane. Oya nta muntu udafite, nta mukinnyi udafite shampiyona uziko umukinnyi agenda uko umukinnyi atanga amafaranga ye, tuvuge nk'aha mu Rwanda si ntago match zo mu Rwanda bazibetinga, we akagura umutuku kandi akanyuza mu Bugande utarajya kure. Regis ntabwo uraza uduha urugero rwa Sadamu, ntabwo uraza uduha urugero rwa Nyandwi Sadamu. Ibyo muri Musanze mu Burundi nge nabajije aba sportif w'i Burundi n'abatoza nabajije bambwiye ko ari umukinnyi mwiza, nawe wakuhakanira ko atari umukinnyi mwiza, ninde wabihakana? Ikintu gihari muri Rayoni nawe waguhakanira, ikintu ugomba kumenya muri Rayoni nabo ubwabo nuvuga ngo umuntu ashatseho yinjirira ntabwo yahabura, hararangaye. Kuko uyu munsi niba Taderi usinyisha abakinnyi ukamwira ngo Afame yazanye umukinnyi avugiye ku kibuga cy'indege ko atazakora test akaba cyicaye atarasinya, aho uhita wibaza. Afahame uyu munsi akaba ariwe ujya kwivuganyira n'intare ngo zibatize abakinnyi. Ese ahubwo Kiyovu ibe maso babakinnyi bari batije Kiyovu batazajya muri leta. Afame yafashe nayo mubwira ati izabona uburyo bwo Afame yari Kigali numva ari kuwa mbere yihuriye na Katibito aramubwira ati waduhaye Abdul, turashaka Abdul bakamugukura muri Mukura wakiraga rushema Chris muri Axel ufite amaguru ameze nka Faranga ko yabazana bombi bakazira rimwe. Partnership yawe yari sawa cyane hari muri Mukura byari sawa isanzwe ibyanga agahita batera bose ari babiri bagaterekamo hariya, ariko ntago ari urwego rwa Rayon Sport. Rayon Sport ni indi kipe, ariko buriya reka nkwereke bano batoza babera bizerera mu bushobozi bano babarabu n'abazungu piri we ntago areba ngo ubukinnyi. Ese nubona Guardiola ashobora gufata impinja akazahura ku ntare za Real Madrid. Ako kana ariko ndakemera abantu baribuka Mugisha Gilbert kugira ngo abe umukinnyi ukomeye yaje muri Rayon ari kuri bench amaze imyaka umwaka hafi ugiye kurangira. Yego Ivan Minete nawe amahugura ati jyamo. Kuva icyo gihe Gilbert ni umutitireri. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu twibeshya twebwe Abanyafurika ngo Tito se ndamushyiramo ngo ntabwo arageza imyaka. Cyane cyane abatoza b'inaha iwacu icyo kintu baragikura sasa. Ariko bano b'abazungu bafite mentalité, bo ntabwo bizerera ngo muri taye ngo urabona ngo umuntu ngo afite ngo ibyanwa, ngo umuntu ngo amazina afite CV ngo yaciye ahana, ibyo musaba mu kibuga arabikora. Kandi uzarebe ako nanjye ndakemera. None se niyo mpamvu rega ikipe ya nijoro ya Young Boys yateye abakongwe yatsinze Stella, ahubwo n'ubundi biguze gutangaza iyi kipe ya Spark ije kwandagaza Brazil mu kanya. Iyo match irakomeye ni ukuri. Mukude wa ushobora gufata nka partnership ya Abdul na Rushema ikarusha bano banya Senegal bose bateranyije. Ibyo byashoboka. Erega bano bana bakiri bato bashaka no gupfa. Ni icyizere gusa umuhereza bihagije. Musirago buraga partnership bafitanye muri MVC bakinaga neza bano bana. Nanuze nka Kabangi batangiye kumushyira muri Remo ariko byagoranye kandi agakina. Match si yazikiniye neza se. Abanyasenegal bajya gutsindwa na Bugesera nabwo nta Abanyasenegal nibo bashyiramo barabirya. Match twabonye ya mbere ya Kabangi Gisenyi twaje hano tuvuga yuko agomba kubona abantu baje ko bari abataramuhuza bigora. Arakira ko hari ukuntu abariyo bakunda ngo umuntu nyine ngo bakumwikizina ariko izina ntabwo ari ryo, ntabwo ari abareyo gusa Abanyarwanda ari ikintu twishyizemo izina yaba ari amazina. Ntabwo ejo umuntu bita Zidane wari wicaye ushize yari gutera penalty mu muhanda. Ejo bita Kwizera yibambye izamu yari intare, ariko yarangije izamu yashyize hejuru yayirenza izamu yari yababitsemo. Ruvuga ngo iyo ugiye kuvuga ngo hakina izina uyu munsi ba Reniyoro ntabwo bari mu za Manchester United, ntabwo umunsi bano bana ba Lewis Kelly ba Arsenal babakina hakina ba Benjamin White. Ibintu by'izina rero tubyibagiranye. None se Trent Alexander-Arnold ntabwo Kono Bradley ari we wakinaga kandi yicaye cyane. None se ikipe natwe igikombe cya shampiyona yakoraga ikosa umutoza agahita amushyira ati wowe n'akazi kawe nta n'umukino gukeneye, akababeshya kandi yagiye kwiga ibintu by'Espanyol. Bano ba Kono Bradley ntibasoje shampiyona bagatwara igikombe nta n'umuntu umucenze. Nubango muri football moderne ntabwo understanding umukinnyi afite kuri baro niyo bakurikiza, ntibakurikiza ngo kanagarira ngo yarawukiye. Ariko nujya gutinya Rotifi arabanza aze muri Mukura yirukana Rex yirukana Kanaka, urumva no hantu ubonera akaje nawe muri imibare cyane. Rotifi yaranakoreye Mukura kwirukana barabasaza twari kuzabakizwa niki bari kuzagwa mu kibuga. Urumva Afamia wibuka ko Mukura muri sezi ishize Imana rigisozi kari gukira muri Rutsira ameze neza nta kiri muri Rutsira. None se abamukavarinze abamusimbuye nibitwaye neza Mukura iki gihe ikipe bafite yakira imyaka 5 yakira imyaka 5 bitandukanye na Mukura icyo gihe yabagiye gutangira imyaka 5 ubu ngubu. Ariko Afamia no mundi ahanageze bibanza kubadirika. Ureba ko Mukura bashaka kumwirukana sezishize bakamureka yari yakarindwi icyo gihe. Afamia Rotifi yari yakarindwi icyo gihe. Iyi sezo ya mbere azaba nk'uwa gatanu bahita bamwirukana. Rayon Sports ntabwo imikino itatu byonyine izaba ihagije, ntabwo bazihanga bakiyongera ngo fazare cyangwa se zirangiye. Reka ya Confederation bamunage nuzere round ya mbere urebe bamuvanemo aragarukana heka n'ibikapu shampiyona eshatu babate bakicara baganira. Mukude warumye ngo mwibutse rya zina ry'umutoza wungirije yitwa Azuzi Lotfi. Mbere yo rero tujyana kuri za ndani ze yitwa Azuzi Lotfi umwungirizaho kubitiranwa se menyere wo muri famiye we yarabihakanye ariko yitwa Azuzi Lotfi. Ariko rwose natwe uriya mutoza rero nabwo nishaka izina Azuzi. Mbere yo tujyana muri za ndani mureke tuwe tujyana abafatanyabikorwa tugaruke kuri Murera tutarasoza iyo ngingo. Oya muri nanjye mfite zandani tutarahava nanjye ndafite amakuru menshi bake tugenda n'abafatanyabikorwa kugira ngo tuyigarukeho tuza no gukomeza n'andi makuru. Azuzi Lotfi cyane Azuzi Lotfi si iryo zina n'ubwa mbere turivuze hano igihe haza cyagiye turimo tuvuga baza ku kibuga cy'indege ngo two Azuzi Lotfi. Ubwo se coincidence iraza kubira ni gute baza kuba bitiranwa yanamwizaniye nkuko nawe witwa Muramira hari na nyakwigendera Muramira Gregoire. Yegora ubwo tujyane rero no muri K&M reka mushakishe uwo mutara Azuzi nanashagize mu nyutsi izina kuko umwitozo atarabona amafaranga. Ubwo rero n'umujyanama baragiye basanga nta kintu kihari cyane rwose we kuri konte nta kintu cyari cyamugeraho. Process ko numva icanze Ruva reyo yafashe umujyanama sheke yarayidepoje se cyangwa aherekeza mbo sheke yarifashe ibwira umujyanama ngo jyana na Rushema mujye umuherekeze kandi bazi ko nta kintu kiriho. Ni ukuvuga ngo barajyanye ariko uko amakuru aturuka kuri uyu mukinnyi avuga yuko we ajyana n'uwo mujyanama yamusize kuri banke muri ubwo buryo bwo kugira ngo mu transfer bamuhe amafaranga kuri ye yumvikanye na Rayon Sports. Ageze mu rugo ntiyabona amafaranga, umunsi ukurikiye ejo kuwa kabiri ntiyabona amafaranga. Amafaranga ayabona ate? Ayabona ate se? Ndetse mujyanama bajyanye bagiye gukora iki? Mujyanama bajyanye nyine kuri banki ngo sheke mujyanama wari uyifite cyangwa ni Shema wari uyifite? Ni mujyanama wari uyifite. Rero yafashe umukozi wayo imuha sheke ati genda ubikuze amafaranga, cyangwa yari kuyiha Rushema akigirayo. Ni ukuvuga ngo bya Rayon Sport namwe murabyumva biracanganye, bishobora kuba idafite n'ayo mafaranga kuri ikakoshya mu buryo bwo kugira ngo bamuhaye sheke oporuteri sima muyizi ni sheke ibisinye ariko utazi ngo ni yabikuzwa ryari ni yande. Yego. Urumva we umukinnyi we yategereje ko aza kubona amafaranga arayabura, kandi yari yababwiye yuko we aza amafaranga basezeranye yuko arayabona agatangira imyitozo, agiyeho kubikuza arayabura, abura amafaranga na n'izi saha narayabona. Icyo ntarumva ni mujyanama aragendana nawe nyine kibazo mujyanama yagiye mate ubu mpaye sheke uyimpaye ni ngombwa ko umpa Samira ngo amperekeze kandi uyifite aho ngaho biba biri kiriya kuko ibizigamiye uba ugomba ahubwo wari kuvuga ngo ashobora kuba wenda barajyanye nka mujyanama bagasanga wenda nta kiragera kuri konti, ngira ngo nibwo byakumvikana reje. Umuyobozi bwakohereza mujyanama, ubuyobozi bukugendaho gute? Ubuse bajyanye ute kandi sheke ayifite? Umusinyateri kuri sheke mujyanama baba bajyanye gute? Keretse aho kuvuga ngo yaragiye kuyashyiraho kugira ngo yatayarukira kuri konti, ibikuze babanza guhamagara amabanki menshi, bahamagara ba nyirayo umwe muri abo niba ari ku basinyateri ari Patrick wenda na Tadeo ni urugero nari ntanze, bakahamagara umwe nimero itacamo bagahamagara undi. Umwe muri abo basinyateri ashobora kuba hibereye cyane akavuga ati nibyo twamuhaye sheke nta kibazo, si ngombwa ko birirwa bahamagara bamwiboneye physically ahari. Aho ntarumva ari umujyanama nta na kimwe ari muri ibyo ayajyaga kuri konte cyangwa wenda wasanga yaravuze ati tujyane nk'umupampe wenda twagiye no mu ikipe imwe wenda nkunage haka wenda mite nanakunaga nabyo birashoboka, ariko igihari cyangwa se mukude wenda kese nimba wenda mujyanama yari ayafite kamutereka njye kuyabitsa wenda woze kwituyarotira kuri konti yawe wenda igihari cyo nshaka kubabwira nuko impamvu abareyo batigeze babona uyu musore mu myitozo nuko atarabona amafaranga ye yemeranyije n'ikipe ya Rayon Sport, ariko buryo bamaze gushyira umukono ku rupapuro have sigaho shaka wategereza ahubwo yari kubanza ka niba yarasinye rero afite n'ibibazo. None se ari ugusinya no kutajya mu myitozo, igikomeye ni iki? Igikomeye ni ugusinya. None se ikigo yaragikoze. Ese Tite waruzi ko amafaranga uvuga ngo ikipe ndimo Rokritoma ntaho wabiregera? Rokritoma ntago fifi zireba, ireba salere, irera salere. Ubu rero mwari bishatse niba nta n'igicereramo yahita isinyisha undi ikamwihorera kavuga ati dusese yayirega. Ubwo rero Rushema Chris agomba kwitonda. Ari abakinnyi benshi b'abanyarwanda ufite basese bahubwo batagira kumwandikira ko yataye akazi, bamwandikira ati ko bakabakuzuza za formalite zo kumwiruka cyane, baba ati wasibye akatanga ubusobanuro watanga. Urumva we iyo aza kwanga yari kwanga mbere atarasi yari yanze kujya myitozo kubera kutayabona rwose ni amakuru amuturukaho niko avuga, kandi nge ntago nababwa amakuru nafite nabwo ko ari nyina bari abakinnyi b'abanyamahanga bari hanze bashaka nyine ibiceri byabo, niyo mpamvu yabwiye Skol ati mutugurije nk'ijana twabanza tugakemura utubazo tumwe na tumwe twazavugana mu mibare. Ariho Regisi ko technicien ubu mukaje tubwire ko yakivuye abanyabakire barindwi. Oya wivuga abakire abakinnyi se abashoramari abo nanjye ndaza kukubaza reje abo bashoramari tubanze tuve kuri murera abo bashoramari twirirwa utubwira batari kwigaragaza umunsi uri kuva hajya wundi wabikora ari wowe uri umushoramari ufite amafaranga wakora iki nese barabura iki iyo amafaranga ese babanje bakigaragaza ubundi nipaka bayobore barabagabo babanze baze kuyobozi nibigaragaze barindira inama nabanye bayishyize Rodiseti Ro11 no bayishyize, ariko ndi kwibaza tutarayivaho iyo rero ndi kwibaza iyo Kiyovu yawe buri gihe utuzanira umukire mushya, ariko nta mumaro nshaka mumpamagara ijana ndazifite hano pembeni ku mufuka nabanza yihe ati ayo ngayo nyagendana mu modoka nayihe 10 ziki sorovuga ati ntabwo najya gukemura ikibazo kidashira kitagiye gushira. Bari abakire bawe iyo bavuga bo bumva bakunze Kiyovu cyane, bayikunze pe, ariko ikipe iri gusenyuka bayishoramo imari, ariko none ngarukiye Regis kugira ngo byumve shampiyona igiye kuza umwanya wa mbere uzarwanirwa hagati ya PL na Kiyovu. Umwanya wa kabiri wa gatatu. Ako kantu reka nkabika hanze. Umwanya wa Ako kantu gatatu. nzakagarura Regis. Kubesha abantu ekipa itari kugeza kuri uyu munsi wa none idafite recruitment. Ako kantu ndakabika hanze. Ya kabiri. Turasamira reka APR Kiyovu. Kugira ngo bizorohere Arnold. Nizo kipe niyongere bisubire muri Regis tucecetse. Arnold ngwino utereke kamera Regis atubwire ikipe zizaba zirwana icyo kuko aka umwanya wa gatatu. Umwanya wa gatatu ni ikipe ya Polisi Football Club. Ongera utangire Arnold aguterekeho kamera umwanya wa kane kuko bitangaje zitaratangira. Elwazir. Umwanya wa gatanu ikipe ya Rayon. Ndavuga bikomeje nta gihindutse ko ndi kubona ibintu. Ongera bitangire nyine kuko aka ndashaka kukabika. APR Kiyovu zizatana umwanya wa mbere. Nkurikije maze iminsi ingana n'abashoramari bashaka gushyira imari muri Kiyovu. N'ejo na ejo mu gisibe naganiriye n'umwe aravuga ati 150,000,000. Amagambo ni kimwe ibikorwa ni ikindi. Mu modoka 100 hano. Ndemera yuko rwose abagabo Tite tubabarire Regis abanza soze. Urumva Kiyovu ifite abantu ahubwo icyo bashaka ni kimwe. Baravuga bati rero uyu munsi ni waha Kiyovu miliyoni wenda twese tugakusanya umwe agatanga 5 undi 10 undi 2 undi zingahe ntibyarangira ikibazo gikemutse burundu. Ko bari nko kumena amazi mu muriro unavuga ngo wiki hariya wita ngo kiwa muriro nyine wa danger. Uzi ko umenyemo amazi ubwo uhita ugurumana kurushaho. Bakavuga turashaka ko twicara muri iyo nama bose kandi inama ya Ro11 bazayitabira. N'abari muri Australia basoza abaje. Ro11 harabura iminsi 9. Barayitabira kugira ngo dutange societe kuko mu nteko rusange mu by'ukuri ansuwa nta mwanzuro wavamo. Inteko rusange bari ibintu bya formalite ntabwo abantu bakwica ngo bajye mu mizi bya nyabyo. Ubu usanga umwe avuga undi avuga gutya ati hariya niho tuzicara ko tuzatura abantu bake bafite ayabo bifuza ko bayashora muri Kiyovu ibibazo bigakemuka ariko na Kiyovu ikava ku rwego rumwe ikajya ku rundi tukanshena tukagenda. Ro11 bose bazabarimo. None se Regis icyo ndacyemera. Abitwa batseri ubu ngubu amatike y'indege. Icyo ndacyemera ko iyo nama ishobora kuzaba. Icyo ndacyemera ko iyo nama ishobora kuzaba gahanduringa n'ibibazo byabo. Ariko se baraza ku isoko ryari? Aho niho rero icyo nakibabajije. Niyo mpamvu nahoze mvuga nti abayovu nibareba nabi bashobora kuzashiduka n'abakinyi ba intare zabatije baragiye bakabura rukiritoma.